njyewe mba nararabye iyo ntizera ko nzarebera kugira neza ko Uwiteka mu isi y'ababaho. Haleluya. Bene data, kuraba tutanze urugero ku giti, buriya igiti iyo cyarabye ni ikimenyetso kigaragaza yuko icyo giti nta buzima gifite, ndetse kiraba iyo kiri mu nzira zo kuma. Ibyo ngibyo bikagaragaza yuko igiti kitagifite amazi cyangwa se ubushobozi bwo kubaho. Bene data, reka dusome ijambo ry'Imana muri Zaburi ya 27, duhere ku murongo wa 13. Haranditse ngo, mba nararabye iyo ntizera ko nzarebera kugira neza ko Uwiteka mu isi y'ababaho. Tegereza Uwiteka, komera umutima wawe, uhumure, ujye utegereza Uwiteka. Haleluya. Imana ishimwe cyane. Aya magambo ni amagambo yavuzwe n'umwami Dawidi. Umwami Dawidi, Imana yari yaramuhaye isezerano ryo kuzaba umwami wa Isiraheli. Noneho interivale cyangwa se intera iri hagati y'iryo sezerano no kuba umwami, hajemo ibibazo byinshi, hajemo ibigeragezo, hazamo guhigwa n'umwami wari uriho, hazaho kujya kuba mu buvumo, hazamo guhunga, hazamo kwihindura nk'umusazi cyangwa se ikigoryi igihe yari yahunze. Ibyo byose akareba ukuntu ari mu bibazo bikomeye gutyo, nubwo afite iryo sezerano, ariko akibaza niba koko iryo sezerano rizasohora. Ariko hamwe no kwiringira Imana, hamwe no kwizera, hanyuma akumva ko byanga bikunze icyo Imana yavuze kizasohora. Haleluya. Hanyuma rero igihe cyaje kugera abo mwami. Haleluya. Hanyuma icyo Imana yavuze kirasohora, nubwo hagati aho ngaho haciyemo ibibazo byinshi, hagacamo intambara nyinshi, ariko icyo Imana yavuze kirasohora. Abo mwami amaze kuba umwami rero, yibuka ibyo Uwiteka yamubwiye, yibuka n'uburyo bisohoye, yumva aratekereje cyane, aravuga ati mba nararabye ni ukuri, mba naraguye mu nzira, mba naranapfuye, nta nubwo mba nkiriho iyo ntagira kwizera yuko ibyo umwami Imana yambwiye bizasohora. Ni ukuri mu isi y'ababaho ntago mba nkiriho, mba nararabye rwose. Haleluya. Imana ishimwe cyane. Bene data, hari ibyo Imana yakubwiye. Haleluya. Ijambo ry'Imana ratubwiye ngo, tegereza Uwiteka, humura, wowe tegereza Uwiteka. Imana ishimwe cyane. Ni ukuri Dawidi yataza kwizera, iyo ataza gutegereza ngo ategereze icyo Uwiteka yavuze, ni ukuri aba yaraguye mu nzira, ni ukuri aba yaracitse intege rwose. Ariko hamwe no kwizera, hamwe no gutegereza Imana, ibyo Imana yavuze birasohora. Haleluya. Mwene data ukurikiye iyi channel yitwa Umukiza Gospel. Haleluya. Hari ibyo Imana yavuganye nawe, hari ibyo Imana yakubwiye, ndetse hashize imyaka itari mikeya. Uravuga uti ni ukuri umenya hari atariyo yavuze. Ubundi ukongera ugatekereza uti birashoboka yuko wenda navangiwe, cyangwa se wenda hari ukundi kuntu byagenze. Ariko humura, icyo Imana yavuze gira kwizera. Haleluya. Gira kwizera, igikurikiyeho utegereze. Haleluya. Buriya rero reka nkubwire, Imana ivugana natwe mu ijambo ry'Imana, hanyuma icyo dukora twebwe ni ukuryizera. Haleluya. Noneho twamara kuryizera tugategereza kugira ngo ibyo Uwiteka yatuvuzeho bisohore. Haleluya. Iyo rero utagize uwo mwete wo gutegereza, utagize iyo courage yo gutegereza, cyangwa ngo ugire gukomera, byanga bikunze ugwa mu nzira. Bene data, ijambo ry'Imana rirambwira ngo, hahirwa
uwizera yuko ibyo yabwiwe n'umwami Imana bizasohora. Haleluya, Imana ishimwe kandi Imana ihabwa icyubahiro. Uwiteka yavuze arasohoza. Uwiteka si nk'abantu. Buriya rero umuntu yagusezeranya nk'uko hari abantu benshi bagusezeranije ariko ntibabisohoza, ariko Imana, haleluya, Imana yacu ntijya Imana yacu si inyabinyoma, kandi Imana yacu si umuntu ngo yibeshye. Haleluya, no kubikora izabikora. Imana ishimwe cyane. Humura rero, tegereza Uwiteka nk'uko Dawidi yamutegereje. Haleluya, nutegereza Imana. Buriya rero reka nkubwire, buriya hari ibanga ry'abizera. Buriya Imana tuyitegerereza mu kwizera. Haleluya, iyo udafite rero uko kwizera, byanga bikunze ugwa mu nzira. Ariko Uwiteka uyu munsi wa none, haleluya, arakubwira ngo izere hanyuma umutegereze. Bya bindi yakubwiye byizere hanyuma umutegereze. Haleluya, nukuri birashoboka ko yakubwiye ngo azakugirira neza, ariko na n'uyu munsi ukaba ugitegereje iyo neza. Erega buriya Imana si umuntu ngo yibeshye. Iyo neza uzayibona nugira kwizera ugategereza Imana. Imana ishimwe cyane kandi Imana ihabwa icyubahiro. Mwene data rero uteze amatwi iyi channel, nagira ngo nkubwire ngo ntiwibagirwe gukora subscribe. Ntiwibagirwe gukora subscribe kugira ngo bino biganiro bizajye bikugeraho, ndetse unakomantinge, utange igitekerezo kugira ngo ungire inama. Imana ishimwe cyane kuko inama zanyu tuba tuzikeneye. Imana niguha umugisha. Haleluya. Dawidi rero aravuga ati njyewe mba nararabye. Birashoboka yuko mwene data uyu munsi urabishijwe n'iby'Imana yakubwiye. Birashoboka yuko uyu munsi wibutse iby'Imana yakubwiye, usanga hashize imyaka 20 bitarasohora, ndetse muri iyi minsi uhagaze mu gushidikanya, uvuga uti iby'Imana yavuze wasanga atari nayo. Ariko mwene data, gira kwizera, naho byatinda bizasohora. Imana ishimwe. Haleluya, hari iby'Imana yatubwiye hashize imyaka 27, na n'uyu munsi turacyabitegereje kandi dufite kwizera. Haleluya, hari ibyo yavuze imyaka 10 irashize, ariko turacyafite kwizera. Mwene data, iby'Imana yavuze bizasohora. Haleluya, haleluya, Imana ishimwe kandi Imana ihabwa icyubahiro, kuko n'ibyo yavuze kera yarabisohoje. Imana ishimwe, tuyifitiye icyizere yuko ibyo yavuze izabisohoza ku buzima bwacu. Haleluya. Niba Uwiteka rero yaravuganye nawe ko azaguha ubwami bw'ijuru, haleluya, izere ubundi utegereze Imana, ugume mu mwanya wawe, ugumye uhamagara Imana. Imana izagusanga aho ngaho ikugirire neza. Haleluya, haleluya. Niba Uwiteka yaragusezeranije, haleluya, kuzabaho neza, n'ubundi nubwo uri mu bibazo, ariko tegereza Imana. Byanga bikunze icyo Uwiteka yavuze kizasohora, kandi kizasohora mu gihe cyacyo, kandi uzanezerwa wishime. Uwiteka nahabwe icyubahiro. Haleluya. Ndumva nshimye Imana, ndumva ncubijwe imbaraga mu bugingo yuko ibyo Uwiteka yavuganye natwe azabisohoza. Ntutinye rero, ntugire ubwoba biriya byose bigutinyisha. Humura, tegereza Imana. Imana iri mu ruhande rwawe. Ubwo iri mu ruhande rwawe, umubisha wawe ninde? Haleluya. Uwiteka ko ari wo gutsindishiriza. Humura, ntugire ubwoba. Rwana kigabo, wambare intwaro zose z'Imana. Uwiteka azabana nawe akurengere. Imana ishimwe kandi Imana ihabwe icyubahiro. Bene data, twari turi kumwe rero. Haleluya. Reka nongere mbasuhuze. Imana ibaha umugisha kuba mwakurikiye buno butumwa bwiza bw'amahoro. Haleluya. Wowe wari ucitse ukumva ucitse intege, ibyiringiro bigushizemo, humura, iby'Imana yavuganye nawe bizasohora.
haleluya. We waruguye umwuma uvuga uti ese ibyanjye bizagenda bite, kandi Imana yaravuganye nawe. Humura, tegereza Imana, ibyo yavuze no kubikora izabikora. Ntabwo Imana ari umwana w'umuntu ngo yihane cyangwa ngo yicuze. Ibyo yavuze no kubikora izabikora, haleluya. Bayi, Imana iguhe umugisha. Ujye ukomeza gukurikirana bino biganiro, ujye ufungura Umukiza Gospel, hanyuma wumve ijambo ry'Imana. Imana ishimwe cyane, turagukunda, amen.